Umva nkubwire jewe ntawe umuntu umva manu sibyo banze kure umva manu jewe ntawe umva nkubwire Ntabwo muzamuza kwiba hano ngo muri Ama envelope. Ama envelope y'ijana. Muza kwiba mwiba abantu mwarabazengereje. Ngiye kurira ndende kure. Ama envelope mani nigende batankubita. Jewe nde kure. Jewe nde kure. Wa jewe nde kure. Jewe ndavuga ngo tubane. Naravuga ngo tubane. Jewe nde kure. Ndekura nkwereke. Oya, wanjewe ndekura. Oya. Nagucika ubu. Murara hakurya. Fata dutahe. Dutahe tubane. Ari amafaranga ngiye maze kumuha yanjye amaze guhaga, urumva ntabwo ugiye ushaka kumwanga mu kanya ngiye amaze guhaga amafaranga yanjye amaze kumpa inzoga nasinze akajya kumwanga ngo ngenda bibi ni ibintu cyafata ngiye. Twohereze twirebere natwe duhire. Mwararwatse, njyewe ngeze nkarwana kandi urabibona jewe ndabikubwira njyewe turarwana. Oya, manu we. Turarwana, ubanza ubyumve, njyewe turarwana. Manu, urumva. Jewe nkubwire ukuri. Jewe turarwana. Njyewe mfata amafaranga njyewe bagura inzoga n'amara nasigara ajya kugira ngo namwe. Dore nguyu. Ni igiki? Ni iki? Aya manu wirwana. Jewe. Ni umwana, ndi umwana. Sibyo kukubwira. Naba ndi umwana wanyumvira. Ntabwo nakubanza kugura amafaranga sebayeho jewe ntabwo ngira Mbabarira, mbabarira, tworoherane nawe. Ase wajya umbabarira wowe. Naba nkubwiye ikintu ndi umwana wanyumvise. Wa mugani. Wanyumvise nawe nkubwiye ikintu ndi umwana wanyumvise. Yego. Wowe se ubwo ubona nubaka. Wanyumvise. Ayo mafaranga wayagira ntabwo wandika amafaranga yanjye. Ngwino nkubwire basi. Amafaranga yanyu. Umva nyine, twumvikane, Amafaranga tworoherane. yanyu. Tworoherane. Nyine Tugenda nkubwire. Oya, arakura nkubwire. Oya. Njyewe ntabwo nshaka kumva njyewe ntabwo akunda kumva njyewe nkabara hejuru mu karitasi. Oya, manu, ntugakunda. Reka tere. Oya, mbabarira mwana. Waza kugira abanyatere. Wambabarira. Ariko reka Nawe usabye. tugacanze ugaye tugasereka. Nawe usabye. Oya bireke ariko ngiye nkwereke. Oya, manu, Wabireke mwemera nkwereke ntacyo. ngiye noneho ntacyo rero kandi ntacyo mpomba. Rero njye mbabaze nkwereke. Amugire hejuru mu karitasi mwana. Ngiye nkwereke amaze nkwereke ibyo ngiye gukora urumva. Reka ibyo byose. Rekura imbabura nkwereke. Mama. Dore ubwo nseri bari kubihamagarira ubwe ndabona byari. Akagare kanseri. Umwana ngenda bireba ku manywa. Tugenda bireba njyewe kubyumva umwana. Nushaka umwana cyangwa ka gihumbi nawe nanagushorera nkagukubita hasi. Wahora cyane, ntabwo nabyanga. Itonde rero.